King TV imbaraga z'amashusho. Ndamona Pulisic arimba vuga cyane ko bikora neza. Olivier Giroud ku ruhande rw'ameze neza kugira avuga ati turabikora neza kandi cyane. Ndamuramubona ndetse Rudiger ku gikara kimeze neza cyane arimba indirimbo bari ba champion z'Ligue. Ndetse twagarutse hano kuri Team Wena, muramubona ngo rukwate kugira muramubona Kante hari avuga ati turabikora hariya muramubona umutoza bwa Fiora mbere yo Sorama seninga aho seninga gute sinaguri seninga wo seninga se tuzo Man City. Okay, njewe nange nari Kayiranga Baptiste ariko ubu ngubu ngo nange by to cherry wa Chelsea nange nari Beckeni ariko nombaye Guardiola nacho bazurimo urana ko tujye gukina match ya Champions League final numuriro twari inchuti wimenye ariko ntago nkuzo ubu ngubu ikinyenzi nuko ndigutsega twageza ngaha twese twarakoze wansinda kuko nje ntago naba narakubise Eric Nshimiyimana wa Barcelona ngo unanire nako nyine uramunani w'umuzungu reka twari kujya kuri reka tutore abakinnyi ariko tubatore noneho mwakinnyi mu Bwongereza nta kibazo niwite ngo ni Yusuf ngo ni Karangwa ntaribi twagiye mu makuru atanago rwa mubonye hari w'umuhungu mume mbane ndore wenda gusumba ase twamaze kujya muri Champions League mume mwana mume cyangwa byange ndamuguhaye uramumpaye. Okay, uramunani, eh, kwa na tozaga rya mukipe mu Rwanda raho. Okay, kwa tubyaye bwo. Muzo, kirese twende. Rudiga. Uto Rudiga. Eh. Ye no. Ye Aguero. Uto Aguero. Jiro. No ye Wak. Hoye ntoye wena, timo wena. No ye Gundog. Mise ntora Ngorokante. Ngorokante. Nzanye Fernandinho uramunyebye oya Fernandinho ni wa Man City ariko birazo n'isi twebwe tubyishara riri okay ntacyo na mutoye okay ngiyewe ntoye oya ndawundira Pulisic harya Sterling na mutoye sindabizi ndamutoye uramutoye nabo sekanwereke durire mu kibuga munza ntemikino oya durire mu kibuga kivugura bizi abakinyi bangira toye ibintu tugiye gukina hano urikunyuma ni ibintu bigiye guhindura isura iyi ni Champions League njye nusanze ukinira hariya kuri stade Gakoro boye byahindutse tugeze iwe mbere rero tugiye gukinira uranyumva nuza we utarya niwe Gasana koci ntabwo ari Gasana na Aguero we Aguero hano handitse Aguero wowe na Aguero se ntabwo uzi gusoma koci nagutoye nka Sterling hano handitse Sterling koci na Aguero se ntabwo uzi gusoma soma neza Sterling ni ndese muri mwewe Sterling ni giye koci hano handitse Sterling n'ubu se ntabwo uzi gusoma arabyi rewe umva no we muhinduranye ushaka kumuhinduranye Woya ni tendo ngi hano ntabwo iki Fernandinho rero nando nse Fernandinho niko handi se Fernandinho se nawo uze gusoma Fernandinho eh iyi ni nyo eh ni kwa Fernandinho aha ni Fernandinho umva rero tujye reka mbereke wo Yesu we turashize nino wese nagutoye kandi wo Gundogan niko handitse Gundogan aha ukuntu byo kugenda rero sibyo imatch yakomeye hari giye akipe tujye gukina nawe babwiye ko yitwa Barcelona ni Chelsea coach. Chelsea se gute kandi yambwiye kuri mutoza wabo yitwa Tuchel. Niwe mutoza wa Chelsea se? Eh ni iyo ngiyo coach. Aha. Niko. Wari harya ninde? Ni yitwa De Bruyne coach. Mbona handitse Mbappe. Kosha mu nka muri kunsuzu gutange kuya munsuzu gwa bageza anga. Coach De Bruyne, Kevin De Bruyne. De Bruyne se nuko byandika. Kevin De Bruyne coach. De Bruyne se nuko byandika. Coach, nubibona wewe unagusi gusoma. Iri he. De Bruyne ngutse babyandika okay nari none kintu kiyo kosa sibyo aha harya ndagira muri muzi kukwanga witwa eh ese dafike sina rya baje onwe kigaje no futana ariko Fernandinho wo muri Man City ndakwamini hari Sterling turabavuga akaje gakomeye cyane woka ariko none wo muri muzaho muri ndagushaka ari imbere ibintu byose sibyo ubinkoreme akazi Aguero kwenda kwizenda champion sibyo sibyo wewe ntugira ikibazo coach ntugira ikibazo rwose ubu rero kintu kiye kwa sas nitwebwe ni kibuga ndabashaka kubabora gute mumfashe munyubahishe nkande coach ande Guardiola esprit twende tujye mu kibuga sha mana yisi nijuru rwose kwampaye ibibazo uma n'ibisubizo nge nka Thomas Tuchel ngiye gutanga isomo rya ruhago kuko ndabize n'ubundi ndi butahe ntsindwa nta abakinnyi banje vaye hano sha ngoro kante banguka ntago nge nco kuzana imikino ndabizi
wowe urakina ugahembwa urumva kugira ngo rero muboneka motivation motivation isanzwe ari prime ariko iyo muyihawe muyirya mwenyine mukanatsindwa tuza tuza ngoroka ngoroka tuza watsindute watsindute utabonye ka motivation uturuka ku mukoce tuza ngoroka jyahara ku ruhande jyahara ku ruhande uhembwa miliyoni zingana miliyoni 5 miliyoni 5 ku cyumweru warangiza nkumva ngo byibura niba natsinze n'igitego yes ngoroka jyahara ku ruhande yes none se tuza uri kuziza miliyoni zanjye 5 miliyoni 5 nigo tudatsinda mu byibura n'igitego cyo ukuricyo naze hano papa ukuricyo na motivation ni ikintu gikomeye cyane nka Thomas Tuchel niko sha wabitwa nde Olivier Giroud ye ni wabajiru ntabwo nakubitisha inkoni rwose ngo kanze Giroud kanza ni inkoni mureshya rero juri nkabo tuza sha tuza uhembwa amafaranga angahe ibihumbi 10 ibihumbi 10 y'amadolari y'amadolari ayo ngaye ni ku munota ntabwo amafaranga wayahembwa ku munota ngo nurangiza uzagire motivation ntabwo bishoboka Giroud rero wowe Chelsea ndi kubona mwuzana ibintu by'imikino aha ngaha. Ukurikiraho naze hano vuba vuba. Nge ngomba gutanga isomo rya ruhago. Witwa nde wawe? Rudiga, wa musore w'igikara. Rudiga rero nkawe, unuko ubuvuye muri Afrika, uzanye imitsiriko yo muri Afrika. Uyizanye hano mu Bwongereza. Uhembwa ngahe? Ibihumbi 20 pound coach. Ibihumbi 20 mu minsi 3. Tekereza iminsi 3 ibihumbi 20 by'amadolari. Urambabaza no kuri kwimana ntago nabone. Tuza. Rudiga banza tuze ntago nje nzajya babwira ngo nkwengonwe ntago mwabifa coach coach tumenya gakoko. Rudiga tuza ariko uri muri igire bica. Tuza tuzana naguhana. Ibitego bingahe vuba vuba hararwe. Rudiga ukurikiraho naze ngomba gutanga isomo rya ruhago. Ntago biba byumvikana uburyo umuntu yifata agatsinda. Turashize none wowe bitwa nde katizuma coach katizuma iyi pusingo ni zuma iba yifashije mu cyaro cyo muri Afrika ije hano mu Bwongereza muri Chelsea ngije gushaka amafaranga witwa harya nde katizuma uhembwa ngahe 140 by'idolari ko tekereza 140 by'idolari mu minsi warangiza ukabura igitego byibura na kimwe harya ngo umudefanseri kuramo ni izi nkoni nako byumvikana rwose uburyo katizuma ushobora kuba utatsinda ibitego nka bingahe katizuma uragiye ukurikiona ngomba gutanga isomo rya ruhago mugakubita city byibura ari kintu kizimwa mwakoze witwa Timo Werner coach umudage uyu mudage abavuye iwabo mu cyaro kiwabo aje aha ngaha mu Bwongereza gushaka amafaranga Timo Werner umaze gutsinda ibitego bingana uhembwa ngahe miliyoni 10 coach miliyoni 10 ku mwaka tekereza ukaba utatsinda ibitego byibura na miliyoni imwe biramba bagenda hararuguru mukankubitira city yakubiswe hararwo iyo niyo motivation vuba vuba ngomba gutanga isomo rya ruhago vayo hano wowe witwa nde Perisic Perisic wenda gukubitisha inkoni zose kuko tuzo ugiye gukoresha ntabwo uri uyu we nono abari ifasha vuba iwa harya ngo turuka mu cyo gihugu nta nicazi mana nono uranje undebe ukuntu nge ntanga isomo rya ruhago ntabwo mba byumva ngiye bo rwose uburyo mukinyi nk'uyu ngo uhembwa za miliyoni hara vuba vuba mamwigize ibyo hano vuba vuba mbahereza amasomo nimwishime nimwishime kuko iriya yari motivation nirimbahaye motivation yo kugira ngo umuntu ukuntu umuza kunsindira city urana nka kira gituza kiransuzugura ngo ko cyazanye uruhara ngiye ngo nkaba ngifite fresher murazibona zino fresher ako mutuza nacyo uvanga ukarakareka motivation kiki kinkoni ko kugira ngo umuze kubona ukuntu mutsinda birababaje birababaje kubona mutsindwa muri nabakire nkaho uhembwa miliyoni 10 ariko nago bikura ko ngiye nkudiha ndakunyorosha kugira ngo ubone amanota 3 kuko nyumva neza rero karakaraga hano kamwe hasigaye utundi duhano dutatu ni mutuze okay basi reka ndabagabanyirize mbagabanyirize kuri dutatu reka mbagabanyirize tubaye tune mwihangane kuba mbabeshye nyine nkabwira ngo nange kubagabanyiriza nkaho mbongereye ni motivation ni motivation kugira ngo mubone ukuntu muza kunsindira uriya mutoza mwegera no hino rero kuko muri utu tuntu twe dusigaye ndabona n'abakinnyi baje kuri mukinnyi arazanga muri utu tuntu twe dusigaye kugira ngo kubita inkonjo se kugira ngo azabone uburyo aza gutsinda neza cyane uwa mbere nabanga kano vuba vuba ugomba gutsinda urumva kuko ntawe yabigoranye urabona nka bari abakinnyi bari hariya tuzumere neza reba neza straight urebe muri vertical 90% uri kwareba kwareba coach arashimye cyane rwose kugira ngo ubone amanota atatu we ihute vuba vuba ntukaje usane imikino nta muntu ujya ukinanga wundi agahita yihuta vuba vuba rero nkabo Rudiga iwanyu ndabizi muri Congo nako avuye muri Afrika reba hari imbere neza mwararogaga umwuga wo kuragubura bahiriye mo murakinye urumva ko guhirwa mutarahiriwe ubugize imana ugira akaguru kawe karagukiza aka kaguru yo kagukiza urumva tuzu uhagarare neza ureba hari ndashaka amanota atatu vuba vuba ihute vuba vuba uba gatatu agahita azahanga amanota angahe
saa tatu ureba hari imbere kuko n'uriya mukinnyi uri hari imbere genda ihute ukureba uriya mukinnyi hari imbere atatu niyo mba nshaka we undi mukinnyi upfa vuba undi mukinnyi mwihute ariko intsinzi iragora urumva tuza umere neza apana gushyira indi imbere n'umugongo inyuma tuza uhagare neza utananyegereye kuko iyo unyegereye mukuma kantu tuza vuba vuba ureba hari imbere neza mu manota atatu uri kuhareba umvunira umuntu uzana igitego ndashaka amafaranga n'igikombe vuba vuba genda we nawe noneho rero ngoro kante wapfuye mu cyaro kimwe kibi cyane ndashaka yuko unze ndire amanota atatu warahirya vuba vuba urumva banza wumve sibyo amanota reba uriya mukino urumva rero hita ugenda mbona wageze harahirya vuba vuba harimo ndagutinda ya tushare bamukubita umugeri kugahumetso ntabwo tushare byumva neza kuntu umukinnyi amusuzugura ngo rokanta amusuzugura ariko tushare asigara mu buryo wa muhamba ndamubona purusici arimba avuga ati hano turabikora neza olivier juru ku ruhande rwameze neza ku bwanga avuga ati turabikora neza kandi cyane ndamuramubona ndetse rudiga ku gikara kimeze neza cyane arimba indirimbo za champion ligue ndetse twagarutse hano kuri timu wena muramubona ngo kante ku bwanga muramubona kante hariya avuga ati turabikora hariya muramubona umutoza guardiola ndetse muramubona na tuchel muramubona jean fernandinho muramubona agwero ndetse muramubona hano match ikomeza cyane reka turabashimira abakinnyi bavuga ati match igiye gukomeza ndamubona basuza abakinnyi agwero asuzanya ndamubona fernandinho asuza reba bavuga ati tugiye kubikora neza cyane ndamubona agwero asuzanya avuga ati aha turabikora neza cyane muramubona kante bavuga ati ibintu bigiye kugenda neza kandi cyane ahangaha kuri stade Wembley final ya champions league si rwitiriwe nakubwiye ngo uzane ari hehe manjye rwitiriwe mpamagaye ndamubura nange ranzimeni namubuze ibaze ngira none nizeye ranzimeni wawe ariko rero ntabwo ugira gahunda nawe wawe ariko reka ngo uyitekereze twabyisifurira ukunda wa mugani twabyisifurira ariko ninjye uri bubanze ubanze maze unyibe wowe none urajya ngo ubanze unyibe reka nkubwire pe ntabwo ngende ubukwiye reka ngende mbanze ukanya ndahita njya kunywa ukanya ngende njya wumva ngo niyo wananyibe usibye kunyibye urabizi uzi unyibye igice cya mbere nawe utunyiba mu cya kabiri ariko sindi bukwiye oya kundi hano se tumeze mwana ntabwo nibwo turi bwibane se yuwezi njye nawe ubwo ukora nka ranzi meni ubu yagiye ko ranzi meni wari bwitire mu hagati umunsi ari sifu ntabwo ngwiba mwana se niyo nakwiba nka gutsinda bihari umukino ugiye gutangira ndabona hano umukinnyi agwero ahagaze afunze avuga ati tugiye kubikora neza ndabona umutoza tushere agiye gusifura umukino asohokanye igikombe hanze cyane avuga ati champion zirigi igiye kuba ari umuriro ndabona hariya agwero azunguza ubuno amansura mu kibuno avuga ati ahangaha turamansura kweri umutoza tushere ahamagara agwero avuga ati tugiye kubikora ndabona fernandinho hari imbere avuga ati apa turataka ceza mimi za rwa kongole agwero fernandinho ahagaze imbere ya ntabwo mubona neza cyane n'indi ndabona karuba paro ahangaha paro kubasinga we tushere utangiye kunyicira abakinnyi akusemishe gute agashyika mwema nk'ubusina ngegera yawe utumva ni abanyishe mbiswa nanjye nakubita abawe nawe ntusifure igice cya kabiri ubu bikonyore mwana nawe ujya hirya nyine abwira umukinnyi wanjye oke sawa twagiye umusifuzi tushere atangiza umutsindo ndabona fernandinho atanga pasi ndende ndabona hariya de bruyne atanga umupira muremure ariko fernandinho awupfusha ubusa ndabona awupfusha ubusa reka turebe pasi ndende habaye kurenga k'umupira bagiye kurengura ndabona ni chelsea igiye kurengura ntabwo bari kumvikana ko bararenga umupira ndabona n'indi ufashe hariya ni kante tanga pasi ninde rudiga tanga pasi timuwana tumubona agaceza tanga cyangwa umuntu reka turebe hari hagati agaceza vuba barabare mwambura igera mu wa kabiri kuri ibyo bari mu binyuma reka turebe n'ikibaye hariya tanga pasi ndende ipfuye ubusa ndabona hariya ni fernandinho arongo barahogoboka fernandinho tanga pasi kuri de bruyne ku biranga n'ibikibaye hariya ni iki reka turebe agwero kuntu agwero ariko agaceza vuba bararamujabuka reka turebe fernandinho yizamukira ku gisuko cyiza cyane hariya reka turebe tanga pasi ariko kuntu agwero baro ntabwo yifashe neza baro ibasha kurenga ndabona hagiye kuba kurengura kuba ku ruhande rwa chelsea ikaba igiye kurengura barenguye kuntu agwero ikosa tuze ngo ni iki kibaye mama we tushe yesu kirisi wabayeho tushe
Fajo, Utanye biki kutanye kumwongorera utambajije wowe se mbere yo kumbaza warubabaje kumbaza ndagusohora kandi mwana ndaguha umutuku wa gatatu utangiye kunsuzugurira ikipe nujya mu kibuga nawe ukora ibyo ushaka ego haya haya reka kuri match komeza bakuta umuntu judo umuntu ari garagura kuvona abona yesu we tuza uri kwangaje papu sipre Jadi cuma nona bijas. Uri, gua angkat sih gua punya kuzi. Tuz. Aba cini barang gua cengkang aku orang jis kikoresh gua hongga ya gua kiriam. Uri, gua angkat sih. Azman dibaca. Uri, gua angkat sih. Jadi kau ni agak susu gua nanda kaze nona. Tuz. Dan susu gua. Tuz. Kumpikan yang gua cuci. Harapun ini roti beri gua macam. Ini roti beri mungkin sama segonda. Cini cawas seno cini cikgu sejamu sama segonda. Sama segonda. Bibuza ngo iminota 2 sigaye muramwishye kipe yose. Nyanya ngo imikipe sinayi kimo minota 2 ariko izanye imikino kipe sinayi karaga umutuku. Ihangana no tibi. Imete sigaye mirongo neta ari gusa cyose bya hara ku ruhande. Nawe ufite iminota 45 cyangwa. Soka. Kevin De Bruyne, abamukura amapantaro nibiki byakuna nibiki ariko niko kumukubita akatsi kuvuna umuntu byakuna niyo byananiye rwose naguhaya amahirwe ngo uvune umuntu none nibwo byakuna koti niko mwirukanga nakatsi ako uratekereza umuntu byakarinda ku munsi ndi gute bibonanira nukuri yange yansize yananiye wundi giye kuvuna umuntu wanzwishishwa gira mu nyungu tamubonye ngo kwati kumuntu nara kandi kwa kugaba iyo kintu nibyo byakuna niyo ase kwati nibyo kimungore yako uracyana ryambi hasi wacyutu naguwo mutuku Go, Halo Masai. Hari ingegera ndi igikombe nari napangiye. Ndashaka kuyimpindurira. Ndashaka kuyimpindurira inkoko. Nundi na kibazo. Kiduhindurira inkoko nundi nicyumvaga. Akiri igikombe cyawe nagukinishaga. Nayo ubusa mu mpindurira inkoko ndayakuba kabiri.
Hano ni muri Action Driving and Language School. Twigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane. Arizo English, French, Swahili, Chinese, hamwe n'izindi zitandukanye. Ubona professeur mu gihe cy'ibyumweru bibiri cyangwa bitatu muri school. Jambi nta muntu utsindwa. Ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane. Harimo TOEFL, IELTS, TOEFL, n'izindi nyinshi zitandukanye. Ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane. Ikaze muri Action Driving and Language School.